Yes, turabasuhuje cyane rero muri iri joro ryakeye. Ngira ngo mwabibonye, nagiye gusura umusheri wanjye, ariko ibintu yankoreye ntago bibaho kabisa. Ewana, yampfubirije agahinda ni kose. Najyaga kugira gutya ngo munyongere, reka da, namuhereza k'imbere ati reka da, ati njyewe ntabyo nshaka, ati icyo nshaka ni ukugarama, wamara kugarama hanyuma nkayishyiramo nkatikagura byonyine. Namwe nimwibaze, vraiment wibaze nawe ubaye uri nkanjye, ufite wenda amavangingo menshi, ufite iki, umusore yarangiza akakubwira ibyo bintu. Ni ukuri byambabaje. Ahubwo hasi aho ngaho niba hari uwamfasha, ewana kabisa fresh yamfasha, kuko ewana imisonga yanyishe. Noneho ngeze aho numva mana we, sinzi ukuntu nabibabwira. Ese hasi muri comment mbabaze, ubaye uri umukobwa cyangwa se uri umusore, warongora uteye umugore wawe cyangwa se umukobwa w'inshuti yawe waje kugusura, wenda muteganya kurushinga, cyane ko musigaye munatanga n'amavanse? Ntawamenya, ntabwo mbibashinjije, ariko wenda bibaye ko umuha avance, wabigenza ute? Byagenda bite? Niyo mpamvu rero turi kubabaza ngo ese wabikora ute? Byagenda bite? Ubwo rero nyine njyewe nagize ngo ndazamura akaguru ngo nkimuhe neza fresh, nkinyonge. Baba we, arangije ati reka reka, ntabwo nabyemera. Umva, yambihirije mwa bantu mwe. Ubu mureba hano, ndi hano umushyukwe wanyishe. Niyo mpamvu navuze ati reka mfate uyu mwanya mbisangize inshuti zanjye kugira ngo zumve akababaro mfite, hanyuma basi byibura niba hari icyo mwanamfasha hasi muri comment mukambwira. Kandi nyabuneka ntimukibagirwe gukora subscribe, kuko burya ni ingenzi kuri twese. Ikiganiro nshyizeho uhita ukibona, kandi nawe bikagufasha kuba hari inyungu wakungukamo zo kugira ubumenyi wunguka, nanjye bikamfasha. Sha rero ubwo nagize ngo ngiye kumunyongera, ewana fresh arabyanga. Ngerageza kumwiyegereza arabyanga, nagarama akabyanga, namunyongera akabyanga. Umva mbese numiwe kabisa, numvishije ntazi ibyo ari byo. Ariko icyo nababwira cyo ni kimwe, ni uko gutunga umugabo nk'uwo nguwo, urumva ni ibintu biba bikomeye cyane. Ariko mumbabarire kuba ibi bintu mbibabwiye, ni ukubera ko nagize akababaro kenshi mu buzima bwanjye. Murakoze cyane rero, mukomeze kugubwa neza, Imana ibarinde, bye.